Mubihe byashize ngo wajyaga kubona ishyamba rirahiye muri Nyungwe dore ko ibikorwa byabarutwitsi byari byarafashe intera kuva mbere kose iri shyamba ritaraba pariki. Ibi ahanini byagirwagamo uruhare n'abavumvu bajyaga guhakura bakwikanga ubuyobozi bakajugunya amafumba. Ubundi ishyamba rigafatwa nk'uko bisobanurwa na yamfashije Beata, umucungamutungo w'ihuriro ry'amakoperative y'abavumvu bakorera mu nkengero za pariki ya Nyungwe. Bakoreshaga ibyatsi. Noneho muri kwa gukoresha ibyatsi nk'ifumba iyo babaga bikanze kubera ko babikoreragamo muri pariki imbere, iyo babaga bikanze ko hari umuntu uje kubafata, bya byatsi barabijugunyaga. Bya byatsi uko bakabijugunya bari guhunga, wa muriro ugakwira muri parike ku buryo byafataga igihe kirekire kugira ngo babashe kubaho kuzimya parike. Nyuma yo kwibumbira hamwe mu makoperative bayifashijwemo na RDB, ikigo cy'igihugu cy'iterambere, aba bavumvu ubuhungu bakomeje ubuvumvu bwabo. Ariko noneho ntibabikorera muri pariki, ahubwo babukorera mu nkengero zayo kandi mu buryo bugezweho. Noneho kandi ngo bafite uruhare rukomeye mu gufasha gutahura abarutwitsi bakora ibitemewe bigabiza pariki ngo bayangize. Ni na bamwe mu bagira uruhare rwo gutanga amakuru kuri babandi bashobora kuba bakangiza parike, bakora ibikorwa bitandukanye binyuranye bishobora kwangiza parike. Nuvuga ngo bafite uruhare mu kubungabunga parike y'igihugu ya Nyungwe ugereranije n'uko byari biri imbere, kuko birukaga bajya guhakuramo kwagikamo imizinga ariko ubu ntibigikorwa. Nubwo abavumvu bitwaga gutyo na mbere ngo byari kwizina gusa, kuko ibyo bakoraga ntaho byari kubageza, ngo ntawabaguriraga umusaruro babaga babonye, ahubwo bahakuraga gusa bagambiriye kurya ubuki no kwenga inzoga ngo binywere. Kuri ubu ngo babikora kinyamwuga noneho kandi bakabifatanya n'indi mirimo, ngo nta byinshi bakenera ngo babibure kubera ubu buvumvu bwabo. Bavaga nyine ko umuvumvu ari umuntu wo hasi, iyo ngiyo udafite ikintu amaze ntibashoboraga kuba bakorora. Bumvaga ko ari ukubikora kugira ngo babone ubuki barya, babone ibyo ku inzoga banywa. Ariko ubu ngubu aho ihuriro ryagereyeho rikanabafasha kubaha amafaranga mbere y'igihe mu gihe runaka hari ibyo bakeneye. Ubuyobozi bw'iyi pariki ya Nyungwe buvuga ko RDB ifite mu nshingano amapariki yagize uruhare rukomeye mu kubumbira hamwe aba baturage no kubaha uburyo bwo gutangira ubuvumvu bugezweho. Ibi rero ngo byatanze umusaruro koko, kuko bafasha mu kubungabunga iyi pariki nk'uko bisobanurwa na Kambogo Ildefonse, umuyobozi ushinzwe ubukerarugendo muri pariki ya Nyungwe. Bajya guhakura ubuki bagatwika parike, tukarushya tujya kuyizimya, ibinyabuzima bikahangirika. Hanyuma turavuga tuti ahubwo kugira ngo mujye kuyagika muri parike, muze tubere ku buryo mwakoresha imizinga ya kijyambere, turanayibaha, tubigisha uburyo babikora. Baraza bakorera koperative bahakura ubuki bwiza, barangije bakaragurisha. Ubu ni koperative imaze gutera imbere, izwi cyane mu Rwanda ndetse no hanze, itangiye kohereza ubuki hanze. Ubu nta bantu benshi bakijyana imizinga muri parike, ndetse n'abakibikora ubu ngubu batangiye kwigira kuri abangaba, bari gutangira kuyivanamo dufatanije twese. Ubuvumvu ni umwe mu mirimo ifite amateka mu gihugu nk'u Rwanda, nubwo byakorwaga n'abantu basa nk'aho basuzugurwa kuko ahanini biberaga mu ishyamba. Abegereye amashyamba manini rero nk'uko Nyungwe yari imeze bagikagamo, ariko bakanahakura n'izishyize mu miyobo cyangwa mu biti. Ibi kimwe n'ibindi byatumaga hadasiba gushya. Niba kuri ubu batagikora ibyo bitemewe, bakaba barafashijwe gukora ubuvumvu bubaha umusaruro mwiza kandi batangije pariki, ndetse bakagira n'uruhare mu gukumira abaje kuyangiza, rwaba urugero rwiza rw'uko abantu baganirijwe hakabaho guhindura imyumvire, abari abangizi bashobora guhinduka abarinzi b'ibyo bangizaga nk'uko byagenze muri pariki ya Nyungwe. Fulgence Kizuera, Royal TV.